Reka twongere tubahe ikaze. Iki ni ikibanza cya kabiri, nk'uko twabisezeranyije ko tugiye kubaha ibibanza 10 byihuse kandi bya make, bya bindi bicukumbuye, bihagaze amafaranga make cyane. Iki kibanza gifite, iki kibanza muri kubona kino tugiye kujyaho kirimo hano imyumbati, murabona aha ni ku muhanda, gifite 15 kuri 20, kikaba gishaka miliyoni 3.5. Tekereza miliyoni 3.5 hano mu murenge wa Bumbogo hejuru, hafi n'umuhanda principal, ahantu bari gushushanya kaburimbo, nkeka ko n'ibikorwa byatangiye gukorwa, ntago mbikeka kuko abantu bakoresha iyi mihanda bari kubona ibikorwa ko biri kujya mbere. Reka tubanze tubahe nimero muri buze kutwandikiraho cyangwa mukaduhamagara, iki kibanza ukaza ukagifata mu ba mbere kuko kirahendutse, ni ikibanza gicukumbuye, mbese cya kibanza kiri available. 0726016277. Izo nomero uraza kutwandikira, ziri WhatsApp, unaduhamagareho, iki kibanza uze tukiguhe. Urabona uva ku muhanda ni muri metero nke cyane, umuhanda winjiramo rwose, harimo agahanda kinjiramo, ngira ngo murabibona. Ni iki ngiki twari turi kubereka gifite 15 kuri 20 hano i Bumbogo kuri miliyoni 3.5. Nkeka ko nimba hari umuntu uziranye nawe i Bumbogo, mu murenge wa Bumbogo, umubaze se hari ikibanza nabona kuri miliyoni 3.5 hano i Bumbogo? Igisubizo ari bukubwire ukimenyere, ari nacyo gituma ufata umwanzuro wo kutaza cyangwa guhita uza direct. Ni ahantu heza cyane, dore ku muhanda principal ngaha hariya, ni hariya, ntabwo turi buvuge byinshi cyane wenda ngo turambure videwo, ariko amakuru y'ingenzi tuba dushaka gutanga aba yumvikanye. Nkeka ko ku bazi ku kibuga cy'umupira, dore ngiki turi kukigeraho, ari naho hasatira i Bumbogo ku murenge, ari naho hasatira ku isoko, mbese wumve ko uri umwe mu bantu baba baguze ikibanza ahantu heza cyane, ahantu heza cyane rwose. Iki kibanza kirahendutse, kirahendutse cyane, twavuze yuko aha hantu ari mu buryo bwo gucukumbura, ubundi nakubwiye ngo ubaze umuntu, ese ikibanza cya miliyoni 3.5 nakibona i Bumbogo? Igisubizo ari bukubwire sinkizi, ariko rwose nimba hari umuziranye umubaze. Aha rero murabona ko turi ku kibuga neza, dore wa muhanda principal nguwo, ikibanza cyo kiri hano hepfo gato cyane, ngira ngo byose mwabibonye. Murakoze kandi turabashimiye, mugire ibihe byiza.